Nimango ikaze wahisemo kubana natwe aho uherereye hose ni kuri televiziyo y'u Rwanda kwibuka ku nshuro ya 27 jenoside yakorewe abatutsi bishobora kuzongera kwitwa ikindi kintu mu gihe atagize ikikorwa nonaha. Impamvu ntangije iyo mvugo ni uko guhakana no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi cyane cyane muri diaspora cyangwa se mu ntara ya gatandatu bigenda bitera intera umunsi ku wundi. Biterwa n'iki? Hakurwa iki nkuko twibutse ku nshuro ya 26 hifashishijwe ikoranabuhanga ku nshuro ya 27 bitewe na COVID-19 tugomba gukomeza guhangana nayo nabyo nuko nabwo rero byatumye twicara gusa ngo tuyarire ijambo abwo twahisemo kuvugana n'abanyarwanda bari muri Asia muri Middle East ndetse no muri Australia kugira ngo turebere hamwe ingengabitekerezo ya genocide iri muri ibyo bihugu bigize Asia Middle East ndetse na Australia nayo tuyishyizeho bihagaze hehe uno munsi hakorwa iki kuko akenshi twumva imvugo zisesereza zipfobya zinahakana akenshi iyo twegereje ibihe byo kwibuka kubera iki abakiri bato bo uno munsi bigishwa iki kugira ngo bakure bakunda u Rwanda ruzira amacakubiri ibyo byose turaza kubiganiraho mu kino kiganiro ngo ayikaze genetwa Andrew Kareba ndaza guhera kubatumirwa ndi kumwe nabo muri studio nkaba ndi kumwe na Dr. Videri Diogene akatutse muri Senerge Dr. Twishimiye kubana namwe murakoze nabwo ari Dr. Diogene uza kudufasha wenyine twifashishije ikoranabuhanga ndaza guha ikaze Ambassadeur Jean Dodier wihanganye akaba ahagarariye u Rwanda muri Singapore tubaha ikaze Ambassadeur murakoze cyane Murakoze ambassadeur twaza none guha ijambo tunamuha ikaze ambassadeur Mukangira Jacqueline akaba ari ambasaderi w'u Rwanda mu Buhindi tubaha ikaze ambassadeur Murakoze cyane Andrew murakoze kudutumira Murakoze twaza none duhaye ikaze ambassadeur Yasmin Amri Swede akaba ari ambassadeur w'u Rwanda muri Korea y'Epfo tubaha ikaze ambassadeur Murakoze cyane Andrew nishimiye kuba ndi kumwe nawe nanone twa turi kumwe muri bamwe mu bari muri RCS cyangwa se Rwanda Community Abroad ni imiryango abanyarwanda baba mahanga bahuriramo ndaza guha ikaze Nambaje Claude uyu akaba aherereye mu Buhinde tubaha ikaze Claude murakoze cyane udutuma muri iki kiganiro murakoze nanone turaza guha ikaze Noel Gamanyi nawe akaba ari muri Community y'abanyarwanda muri South Korea gamanye ikaze. Ya murakoze cyane mwiriwe. Nibiza kutukundira turaza guha ikaze Umuhoza Frida ikoranabuhanga niruta dutenguha. Frida waba utwumva? Cyane Andrew. Murakoze cyane Frida kuba mwahisemo kubana natwe akaba aherereye muri Australia gutangira ikiganiro munyemere mpere muri studio na ikaze nanone Dr. Videri tubaze turebere hamwe ibimenyetso by'amateka byerekana ukuntu ingengabitekerezo ya genocide yakorewe abatutsi yabaye nk'urwango rubibwa mu banyarwanda bikaza kuganisha u Rwanda kuri genocide muri 1994 ariko tunarebere hamwe ukuntu bigenda bikurikirana nyuma y'imyaka 27 uno munsi twa tukibona ingengabitekerezo ya genocide yakorewe abatutsi noneho igende kura iteye intambwe mu mahanga cyane cyane turi banda kuri Asia na Australia yego nakoze ndagerageza kubivuga yenda ntagiye mu mizi yabyo ariko uko bivuze ndakurikira uko bigenda bikurikirana chronology cyangwa se uko bikurikirana mu gihe ibijyanye na n'ingengabitekerezo ya genocide iyo urebye neza usanga itangirira mu gihe cy'amashyaka amashyaka ya politiki avuka mu Rwanda ubundi amashyaka avutse muri 1956 yemerwa icyo gihe ababirigi nibo bategekaga bayemera yemerwa amashyaka mu 1959 ariko ikigaragara nuko amashyaka amwe ya politiki yavutse yaje afite yifitemo ingengabitekerezo yo gutanya abanyarwanda yo kwica igice kimwe cy'abanyarwanda yo gushyira abanyarwanda bamwe hejuru ku
ariko mu bitekerezo mu mvugo muri za meeting ni kuvuga byatangiye ari ibitekerezo bigenda bivuga ubwo navuga nka prosoma ya gitera gitera muri meeting ize muri 59 aho bwa mbere muri iki gihugu cyangwa se icyo gihe cyari gihe cy'ubwami ariko kuri ubutaka bw'u Rwanda hasohotse amategeko 10 y'abahutu abenshi batekereza ko ari Kangura yangeze Hassan yasohoye bwa mbere amategeko 10 y'abahutu ariko ni gitera muri meeting yakoreye ingoma mu ibutare aho yavugaga nyine imvugo yeruye irwanya abatutsi yavuga ko abatutsi ari abagome ari abantu bagomba kwicwa akabagereranya mbese abakuba umuntu avuga yuko ari udusimba tuba mu mazi dukunda gufata umuntu tuba mu cyondo bita imisundwe yego ngo ni umusundwe cyangwa se ni igisebe imvugo nk'iyo ngiyo yatangiye 59 ugiye kureba uyu munsi imyaka ni myinshi cyane ariko avuga ati nshinze ishyaka ryitwa Aprosoma kandi ya Aprosoma ni ishyaka ry'abahutu gusa ndajya nsimbuka ngereranye nk'uko CDR yabikoze igihe ivuka hano mu Rwanda imbere ya genocide CDR nk'uko Kangura nawe yanditse amategeko 10 y'abahutu imyaka ugiye ufata imyaka hagati ya Aprosoma ugafata noneho na Kangura ugafata Aprosoma na CDR ushobora no gufata guhera aho CDR cyangwa guhera kuri genocide uyu munsi uko warumbaje ikibazo uti nyuma y'imyaka 20 nayo bimeze gute ninyo nimeze nka cyclic bigenda bisa naho bigenda bigaruka ariko ubwo mvuza Aprosoma noneho hakaza n'ibindi bitekerezo bishije kuri Parmehutu Kayibanda avuga ati yewe parti Parmehutu niy'abahutu gusa kandi zavugira abahutu gusa ndetse navuga ati abatutsi ni bakomeza guturana n'abahutu bazatsembwa ubwo urumva ni mu myaka 59 ibitekerezo ngengabitekerezo yashyizwe mu bikorwa mu 59 abatutsi baricwa abandi barangazwa amazu aratwikwa ibyabo birasahurwa iyo ngengabitekerezo guhera ubwo 59 noneho haza igihe cya Repubulika ya mbere Kayibanda yikubiye ubutegetsi icyo gihe nibwo tuzi ko mu 63 nanone Kayibanda yitwazaga ibitero by'inyenzi kugira ngo uce abatutsi barasigaye mu Rwanda kuva 63 kugera 68 ugakomeza noneho ukajya 73 bamukorera kudeta Habyarimana namukorera kudeta kudeta Habyarimana yabanjirijwe n'umuriro gutwikira abatutsi kubirukana mu kazi ndetse n'abanyeshuri kubiruka mu mashuri ndetse hari n'abaguye muri ibyo bitero byo 73 leta ye ijyaho avuga ngo azanye ubumwe ngo n'amajyambere ariko haje we yaje ashyiraho politike yiringaniza byo guheza iringaniza rishingiye ku bwoko n'akarere n'uturere ni kuvuga aho yitaga abanyenduga n'abatutsi bose bari mu gatebo kamwe yego icyo kibazo cya politiki ya Kayibanda n'icya Habyarimana cyane cyane icyo bahurizagaho kandi banashyiramo ingufu ni uguheza impunzi nta burenganzira impunzi zifite ku mitungo yabo uwibeshyaga ngo akandagiye mu Rwanda yarafungwaga n'uwamucumbikiye nawe akabizira ariko icyo kibazo ntibigeze bicara ngo bakige bizere gutuma abanyarwanda bari hanze baravukijwe uburenganzira bwabo igihugu kidashoboye gutanga uburenganzira ku banyarwanda cyangwa ku baturage abafite ikibazo nabo ubwo bashaka umuti wo kugikemura niho habaye intambara cyangwa se urugamba rwo kubohora iki gihugu kuva tariki ya mbere z'ukwa 10/1994 hagati y'iyo periode 1994 habaye ubwicanyi nanone nigeze kuvuga ko Kayibanda atatinyaga kwica abantu avuga ngo nuko hari igitero Habyarimana nawe igitero cyo kubura igihugu kigitangira kuvugwa abantu barafashwe muri uko bavuga abantu batangira ingero bafunzwe nk'ibyitso bafungwa bunyamaswa bakorerwa iyicarubozo bafungirwa kuri stade
harabo bagaburira girangi harabo bagaburaga baheraga igikoma mu nkweto ibintu bitabaho yakora nubwicanye nyabwicanye bwarabaye kibirira mu kwa 1990 barishwe abatutsi barishwe hanyuma guhera 26 z'ukwa mbere 1991 mu majyaruguru muri Ruhengeri na Gisenyi abatutsi barishwe yego 92 mu Bugesera barishwe none ibyo byose ibyo bikorwa by'ubwicanyi biza bishyigikiwe none n'ingenga bitekerezo none ya genocide iganisha kuri genocide kuguhamagaraga abantu kwikiza umwanzi binyuze mu itangazamakuru byabiri rya leta radio Rwanda cyangwa se iryigenga Kangura ndetse na radio RTLM bose nta kindi bavugaga uretse ko ikibazo cy'u Rwanda bazagikemura ari uko bisha abatutsi bari imbere muribuka abasirikare bakuru chef d'état major icyo gihe Nsabimana de Gratias niwe wateranyije abasirikare ndetse atoranyamo abakuru babo kugira ngo bijye umwanzi ninde bamaze gusobanura definition y'umwanzi ibyo rero bayikwirakwiza mu bigo bya gisirikare byose kugira ngo abasirikare bumve none umwanzi wari we ubwo ni 92 hari n'inyandiko nyinshi za Anatole Nsengiyumva wari colonel yarashinzwe iperereza rya gisirikare ko nyuma aza gushinga ikigo cya gisirikare ku Gisenyi nawe yanditse inyandiko nyinshi yo hari n'igihe bavugaga badaca amarenga nk'umusirikare w'umufaransa w'umugeneral General Varey yanditse igitabo avuga ko Rwagafirita na Serubuga ubwabo bigeze kuganira bamubwira yuko ikibazo cy'abatutsi gishobora kubonerwa umuti kinyuze mu nzira imwe gusa no kuvuga kubica kubica nibyo Dr. ni gute tukibona noneho igaragara cyane cyane isa nk'aho ishinze imizi noneho muri diaspora ingenga bitekereza genocide yego ubwo icyo navuga genocide irabaye kuva mu kwa kane kugera mu kwa karindwi urugamba rurakomera abicaga abatutsi baratsindwa urugamba bararutsindwa kuko iyo badatsinda ntawe ari kurokoka aho bahungiye rero bajya mu nkambi muri Congo bagezeyo bashinze imitwe cyangwa se ibyo nakwita navuga ni parti politique icyo bitaga RDR kwari kubwira abari mu nkambi ngo n'ubundi ideoloji yacu ya genocide muyikomeze tuzanataha igihugu tugisubirane kandi ibyo twatangiye tuzabirangiza kurimbura abantu uvuga rero havutse RDR havuka ari Paris havuka na FDLR ariko bose abantu bari muri izo nkambi siho bagumye hari baruharwa bavuyemo barahunga niyo mpamvu basanga ku migabane yose y'isi hose barahari kuvuga abakoze genocide abari muri ideoloji ya genocide abari mu butegetsi bwakoze genocide abenshi bihishe cyangwa se abo navuga bagize uruhare rukomeye abatarafashwe baragenda n'imiryango yabo abo babyaye rero hari abadashobora kwitandukanya n'ayo mateka mabi yenda ngo babwire abana babo bati bababwize ukuri ahubwo bagabo bati twebwe isi yose iratuzi yuko twakoze amarorerwa ariko mwebwe mukiri bato mugende mujye imbere tuzajya tubabwira ibyo muvuga kandi munabyambike mubigire ibintu byiza birengera uburenganzira bwa gwikiremwa muntu muvuge demokarasi muvuge politike mbese abanyamahanga bumva abazungu bumva bazaba amafaranga bazaba umwanya wo kuvuga babashyigikire bati kuko twebwe tugiye hanze tukavuga nta watwumva isi yose iratuzi twakoze amarorero niyo mpamvu ubona abenshi mu rubyiruko bagenda bafite ababyeyi bahamijwe icyaha cya genocide haba imubirigi mazajambo ASB usanga ari abantu rwose bafite ababyeyi bakoze genocide bari mu butegetsi bwa Habyarimana wajya ndetse no muri Australia ubwo abatumirwa babo baraza kutwunganira ari ugasanga ariyo Enoki Ruhigira wari directeur de cabinet wa Habyarimana ugasanga ariyo abitwa abantu baha ugasanga ariyo umuhungu wa Dominique Mbonyumutwa ugasanga byose ni network cyangwa se n'urusobe rw'abantu ariko rufitaho rwaturutse
na gahunda barimo bakayikomereza aho bari. Nibyo urakoze cyane utumye mita nerekeza gato Singapore ambassadeur Jean de Dieu niba utwumva uraza kudusangiza unatubwire uko gupfobya no guhakana genocide yakorewe abatutsi mubona hanini muri ibyo bihugu mutuyemo bari mu bihe byiciro nibishoboka amaza no kutubwira mubona babiterwa n'icyanini ko bazi neza ko genocide yakorewe abatutsi yateguwe na leta igashyirwa mu bikorwa akanamenyekana ikanemezwa n'imiryango mpuzamahanga ko ari genocide yakorewe abatutsi ku buryo ndakuka bafite icyizere kiko bashobora kurenga kuri aya mahame n'ibintu byemejwe n'imiryango mpuzamahanga ariko utubwire n'ibyo byiciro barimo ndetse mubona babiterwa n'iki. Urakoze ndi muri Singapore koko ariko mu bihugu dushinzwe harimo n'igihugu cya Australia ndetse n'igihugu cya New Zealand yego ari na byo nifuza kuvugaho cyane kuko nibyo bifite n'abanyarwanda benshi mu by'ukuri nk'uko Dr. Videri yabivugaga uti bari mu bihe byiciro ibihugu nka Australia na New Zealand n'ibihugu bituyemo abanyarwanda benshi twashyira nabo ubwabo mu byiciro ariko bigenzi nifuza kuvugaho nabo bari bahoze mu buyobozi bwa leta yakoze genocide nabo bahunze bagaca mu nkambi muri Congo bagaca mu bindi bihugu bya Afurika bakaza kuza muri Australia cyangwa New Zealand baka ubwenegihugu ariko wenda bataniyita abanyarwanda biyita abaturage b'ibindi bihugu bya Afurika bahunga kwita abanyarwanda kubera ibyo bakurikiranye ibyiciro rero barimo twavuga byo gupfobya genocide abo akenshi na ababyeyi babikoze abo yatanzeho urugero barahari yaba umuhungu wabonye umutwa muri New Zealand yaba wari director wa cabinet muri leta yakoze genocide muri New Zealand ariko hari n'abandi bajya bakora genocide mu bice bitandukanye by'u Rwanda bahari ariko bo wenda bo batavuga ariko abana babo nk'uko bivugwa akaba aribo batangiye gushyira amajwi hejuru bavuga bahakana genocide urwo ni rwo rwego rwa mbere navuga rw'abana bafite ababyeyi bahoze muri leta yakoze genocide cyangwa se bavutse ku babyeyi bakoze genocide abo muri Australia na New Zealand barahari hari rero n'abandi icyiciro cya kabiri batari wenda muri ibyo bice bibiri ariko kubera gushaka kwitwa ko bakora politike bagashingira gukora politike mu guhakana no gupfobya genocide yakorewe abatutsi abo nabo barahari bagaragara bavuga ko bari mu mitwe irwanya leta ingingo ya mbere akaba ari ukuyihakana no kuyipfobya aricyo bagenderewe icyo ni icyiciro cya kabiri cya gatatu abo hose tububonamo abantu b'ingeri zose ariko cyane cyane urubyiruko rukibyiruka aba gatatu ni abantu twita badutse ubu binyita bacitse ku icumu rya genocide yakorewe abatutsi kandi atari byo ngira ngo muri ikiganiro dufitemo umwe mu bantu batuye muri Australia ukora akazi kanini mu bijyanye no kurwanya genocide yakorewe abatutsi muri Australia Rida Muhoza aho nanditse n'ibitabo ukora n'ubushakashatsi araza kubisobanura ariko harimo abantu benshi bagiye biyita bacitse ku icumu rya genocide yakorewe abatutsi bagakoresha izi mbuga nkoranyambaga kugira ngo bayihakane bavuga ibitandukanye n'ibibyo n'ibyabaye ni nk'icyiciro cya gatatu navuga wenda muri ibyo byiciro bitatu mvuga biterwa n'iki rero muri ibihugu bibiri nimunareba icya mbere nubwo nabyo biri muri UN nabyo bikaba ndavuga politiki y'ibihugu muri rusange nabyo bikaba byaremeye genocide yakorewe abatutsi n'inyito yayo resolution zabyo bitarabigizeho ikibazo ariko biri mu bihugu bikeya kugeza na n'ubu bitaraburanisha bitanemeye no guha u Rwanda abakoze genocide yakorewe abatutsi babarizwa gusa iracyafite umuntu wakorewe bandadare kuva kera na New Zealand nuko ntibanashaka hari n'ubushake bwo gufungura ibyo biganiro kubera rero ubwo bushake buryo umuntu yavuga bwa politiki buboneka mu gihugu aho ngaho ku bijyanye n'iyo ngingo cyane cyane abo bakoze genocide n'ibyagiye bigeragezwa ntibikunde mu kugerageza kubafata aba
abo bari mu bijyanye no kwipfobya ndo navuga ko bakura imbaraga gutekereza ko ko wenda bitariho ubu ngubu bitazaba ariko nyine ni ibiganiro bikomeje ku rwego rw'ihugu ku bihugu kuko commitment irahari nk'igihugu cya New Zealand tuvuga nubwo tukivuga dutyo ariko ku rundi ruhande nicyo kirimo ambasaderi wari Colin Keating wari ambasaderi muri UN igihe jenoside yakorewe abatutsi yabaga ari nawe wavuze bwa mbere ko abona ari jenoside agahamagarira n'abandi umukuru w'igihugu prime minister ajya mu kwibuka inshuro nyinshi n'umwaka washize yari arimo rumwe rwa politiki ubona hari ingamba zikomeza kuza ariko kuba hari abo bakoze jenoside bitarabasha kuza icyo kiri mu bya mbere icya kabiri nyine ni ibyo kuvuga ngo nubwo hari abagomba gufatwa bagahanwa bakajyanwa mu Rwanda babaho bihishe muri ubwo buzima bwo kwihisha ariko baravuga bati aba bana bacu mwebwe nta kintu mwakoze nimuze mubivuge ariko usanga iyo ukuri kumenyekanye kuri abo bakoze jenoside nabo bitangira batangira kwigira inyuma gusa ariko ngo ibyo bavuga wenda bakabivugira mashyiga n'imisi muri rusange ku bijyanye no gupfobya no guhakana jenoside yakorewe abatutsi ni ibyo byiciro navuga n'impamvu navuga ni izo ngizo zitandukanye cyane n'izo Bideri yavuga nibyo ambasada Jean de Dieu ukiri aho ngaho mubona imiterere ya media itangazamakuru muri rusange aho ngaho katuvuga no kuri itangazamakuru rikorerwa kuri murandasi social media n'ibindi mubona uno munsi bigira ruhare rungana gute mu gukwiza ino negationisme ese barwanywa bate ndagira ngo icyo kintu ugize kukitubwiraho ndetse unatubwire nizihe nzira akenshi bakoresha mu guhakana no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi tunareba izo nzira niba zizwi hakorwa iki kugira ngo byibura hagire igikorwa media cyane cyane ahubwo ni media mainstream media zisanzwe amateleviziyo ibinyamakuru biri muri ibi bihugu Australia na New Zealand muri bya bindi by'abanyamakuru batuye muri ibi bihugu byita ko ari iby'Iburayi West bumva ko inkuru yose yaza yaboneka bayumva ba bantu bafite gahunda yo guhakana no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi nibo babageraho bitwaje demokarasi bafite imvugo zindi bakavuga izo mvugo zindi ariko banahakanya banapfobya jenoside yakorewe abatutsi so ibyo bitangazamakuru rero bikumva ko ari inkuru byitwa ko ari ibijyanye na demokarasi ariko muri iyo nzira koko bipfobya jenoside yakorewe abatutsi nabaha urugero nko muri New Zealand umwaka washize hari ikinyamakuru cya leta cyanditse inkuru kibwiwe n'umwana wambonye umutwa kinamushyiramo kivuga ukuntu ibintu bitari byo ariko anavangamo n'ibindi bya politiki mu Rwanda ikibaho rero icya mbere ni uko umuntu akwiye kubirwanya icya mbere ni ukuvuga ukuri ni ukubanza kubabwira ukuri no kwigisha nyuma tumaze kuganira n'ikinyamakuru barabyemeye basaba imbabazi inkuru bayikuraho bagaragaza ko byari ubumenyi buke ikigomba gukorwa cya mbere na mbere kuri mainstream media ni ugukomeza kwigisha ku buryo buhoraho atari gusa abanyarwanda ariko n'abandi baturage batuye muri ibi bihugu ibijyanye n'amateka nyakuri ya jenoside yakorewe abatutsi igihe cyose habayeho kwibuka nk'ubu naho usanga nyine dushyira imbaraga mu kwigisha abaturage baho ngaho kugira ngo babyumve babimenye kwigisha media muri rusange uretse New Zealand na Australia hari ibinyamakuru byita ko bishaka kuvuga inkuru zijyanye na demokarasi ku Rwanda ariko bikazanamo iyo nzira yo gupfobya no guhakana jenoside yakorewe abatutsi so mu nyito yayo no mu bindi waba ugezeho wabereka resolution nk'iya UN ivuga ku nyito ikwiye ati ariko ntitubizi ntitubyireho so ariko ibyo ntabwo babyibwira babibwirwa na ba bandi bafite gahunda yo kwipfobya bageraho bakabyakira muri iyo nzira ikigiye gukorwa ni ugukomeza gukoresha inzira zo dusanzwe dukoresha mu kwigisha no kumenyekanisha amateka ya jenoside yakorewe abatutsi ariko no kuvuga ayo mateka tudategereje ko abandi babanza kuyavuga tukayavuga kare aba proactive iyo nzira umuntu yacishamo ibijyanye na social media zo ni ibirebana n'abanyarwanda batuye mu mahanga batuye muri ibi bihugu ari ukuvuga ko natwe tugomba
gukomeza kugera mu mateka bwa social media aho bahagera muri abo banyarwanda byo bikorwa bigomba no gukomeza gukorwa ibintu bizera yako. Murakoze cyane ambasadari wihanganye. Katugane gato na ambasaderi w'u Rwanda mu Buhinde, ambasadari Mukangira. Ibyo bihugu ahanini icyo gihugu kijyamo abanyeshuri benshi bavuye mu Rwanda, ari n'abanyarwanda bajya gusaba serivisi zitandukanye zirimo iz'ubuvuzi n'izindi. Simpamya ko ho agaragara cyane gupfobya no guhakana jenoside yakorewe Abatutsi. Ariko ambasada, tuzi neza ko mu mateka y'u Rwanda abanyeshuri yaba bari muri segonde na kaminuza nabo bagize uruhare runini cyane mu gushyira mu bikorwa jenoside yakorewe Abatutsi. Uno munsi urubyiruko rw'abanyarwanda ruza kwiga muri ibyo bihugu mubahuza mute kugira ngo byibura banigishwe ububi bw'aya mateka yacu, amateka ashaririye. Ese mubona icyo kibazo kiramutse kidafatiranywe cyangwa kidagize icyo gikorwaho nonaha, kidashobora gusubiza rwa rubyiruko rwigishwa iyo ngengabitekerezo ya jenoside yakorewe Abatutsi, ugasanga aho kugira ngo batahane ubumenyi aho batahanye na ya ngengabitekerezo, murakora iki aho ngaho ambasada Mukangira? Murakoze cyane Andrew. Natangira mbamenyesha ko ambasade y'u Rwanda mu Buhinde irebera u Rwanda mu bihugu bitanu byo muri aka karere, harimo u Buhinde, Bangladesh, Sri Lanka, Nepal na Maldives. Nk'uko wabivuze rero, twebwe dufite umwihariko w'abanyarwanda baba muri ibi bihugu duhagarariye mu Rwanda. Dufite urubyiruko ruza kwiga ruza rumara igihe kingana gutya rukiga rwarangiza rugataha, tukagira n'abarwayi bacu b'abanyarwanda baza kwivuza hano mu Buhinde. Murumva rero ko rwose twebwe icyo kibazo cyihakana n'ipfobya rya jenoside yakorewe Abatutsi, nababwiza ukuri ko icyo kibazo ntacyo turahura nacyo kugeza ubu ngubu. Gusa ariko dukurikirana abanyarwanda bacu barino, tukabagezaho amakuru ku gihugu kuri politiki zinyuranye z'igihugu cyacu, cyane cyane ku bijyanye n'ubumwe bw'abanyarwanda ni uguhozaho. Twibutsa buri gihe abanyarwanda bari mu bihugu dushinzwe ku kamaro ko kubana kw'abanyarwanda, tukabibutsa ko abanyarwanda dusangiye byinshi, dusangiye igihugu, dusangiye ururimi, dusangiye umuco. Ibyo ni byo duhora tubibutsa mu biganiro tugirana nabo. Ariko ikindi twashyizeho urubuga duhuriraho nabo, tubagezaho amakuru ku gihugu, tubagezaho rero ibyo bishingiye bijyanye no kubaka ubumwe bw'igihugu cyacu, tukabakangurira gukunda igihugu cyacu no kuhangana n'abagiharabika. Ariko mubinyemereye Andrew, yego, ndagira ngo ngire icyo nange babukucyo bagenzi banje bambanjirije ari Dr. Bideri ndetse na mugenzi wanje ambasada wihanganye. Twe kureba gusa ibyiciro by'abanyarwanda ari abagize uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi cyangwa se abana babo babakomoka, kuko bariya bamaze kugera hanze bashakishije amaboko. Amaboko yo kumara iki? Buriya guhakana no gupfobya jenoside yakorewe Abatutsi ni imwe mu ngamba yo kugira ngo bivaneho icyaha. Jenoside barayikoze, icyiciro rero barimo ni ugukora ibishoboka byose kugira ngo bayihakane. Bayihakana bate? Mu buryo butandukanye. Bayihakana bavuga ko iyo jenoside yakorewe Abatutsi itigeze ibaho, bakayihakana bagabanya umubare wabishwe mu gihe cya jenoside, bakanayihakana kandi noneho bavuga ko hari indi jenoside yakozwe mu gihugu cyacu. Kandi ibyo si byo. Jenoside igira uko itegurwa n'uko ishyirwa mu bikorwa. Banayihakana kandi bashyira icyaha ku bayihagaritse. Ibyo babikora babishaka kugira ngo bivaneho cyacya, ariko abayihagaritse ntabwo ari bo bayikoze. Ukuri kurazwe. Ikindi bakora ni ukushyira icyaha no kubayikorewe, ni uburyo bwo kubica mu mutwe kugira ngo mbese babateshe umutwe nyuma y'ubugome bw'indengakamere bakorewe. Ikindi kandi bakora ni ukugerageza guhanagura icyaha ku bayikoze, bakabagira bere ndetse hagatangwa n'amafaranga menshi atagira ingano
kugira ngo abahamwe n'icyo cyaha barekurwe mu buryo budasobanutse cyangwa se babahishahisha ingero zirahari nyinshi icyo nicyo nagira ngo mbongerereho nitwungurana n'ibitekerezo turebe mu buryo bugari ese iryo hakana n'ipfobya rya genocide yakorewe abatutsi bikorwa mu buhe buryo murakoze ubwo wenda naza gutanga ibindi bitekerezo nyuma murakoze cyane ambassador mukangira munyemere twaza nanone g'umwanya ambassador Yasmin Amri Swede ambassador w'u Rwanda muri Korea yepfo utubwire ku kijyanye na gahunda zo kwigisha amateka ya genocide yakorewe abatutsi cyane cyane muri communauté z'abanyarwanda izi twita ngo ni RCAs Rwanda Community Abroad byo biteye bite mu bikora mute mubona ibikorwa no munsi bihagije muze no kutugaragaza ntashobora kuba hari icyuho koze cyane Andrew ndumva ndaza kukomereza ku byo bagenzi banjye bagiye bavuga yego ambassador ndumva twebwe dufite RCA ijya kumera nk'iyo mu Buhinde cyane cyane abanyeshuri baza baje muri kaminuza bava mu Rwanda baza amateka y'u Rwanda ariko ntabwo twakwirengagiza ko social media ifite imbaraga n'ingufu cyane rero ugasanga ari guhozaho nk'uko ambasaderi Mukangira yaravuze ntabwo twakwirarira ngo twumve ko nta kibazo tugomba gukomeza tukabasangiza inkuru tukababwira ibyo tugezeho noneho bakora bagira amakuru agezweho avuye mu Rwanda ndumva kuri icyo kibazo wari ubajije ngo tubigenza gute tugira Imana RCA yacu ari umuryango w'abanyarwanda ba muri Korea yo hepfo bafite abantu bahagarariye abanyarwanda muri buri mujyi ari abanyarwanda bahiga cyangwa bahakorera rero twifashije inzego zabo tujya tuvugana ku munsi ku wundi ari kuri izo social media wavugaga ari website yabo ari WhatsApp byose turabikoresha tugira Imana muri iki gihugu ikoranabuhanga bugeze kure ntabwo tugira ikibazo igihe icyo ari cyo cyose turavugana tukabonana nabo bitatugoye twaba tugize Imana icyorezo kikaba kigabanutse tukajya kubasura mu gihe bari noneho tukaba twaganira nabo tunaganira ku bibazo bashobora kuba bafite cyangwa ibyo bajya bumva bashaka amakuru mbese nyayo ariko navuga ko ku giti cyabo ahubwo RCA turakorana cyane cyane no kwigisha abanyagihugu bo muri Korea yo hepfo tukabigisha amateka nyayo kuko usanga kenshi nayo bazi kandi icyo ni inzitizi kuko iyo bagiye gushaka ibintu gushakisha ku Rwanda usanga bajya kuri interineti nyine noneho ugasanga batazi batabasha kumenya inkuru nyayo cyangwa ibinyoma cyangwa ibijyanye no gupfobya genocide rero ndumva kuri uruhare rwa RCA navuga ko rwose turakorana kandi baradufasha cyane mu kazi ka buri munsi ambasada ukiri aho ngaho icyo nifuza kukubaza kindi mubona ari ubuhe buryo bwo kubungabunga amateka yaranze u Rwanda ariko turimo turibanda cyane cyane kuri genocide yakorewe abatutsi cyane cyane ngo muri diaspora amateka abungabungwa gutegishwa gute abakiri bato ese kuyavuga gusa no kuyavuga no kwigisha mubona bihagije ubwabyo ese mu bihera hehere ni mu miryango cyangwa kugira ngo nawa mwana nakura akure byibura azi ububi n'ubukana bwa genocide yakorewe abatutsi kuko benshi usanga hari abavukiye aho ngaho cyangwa bakuriye aho ngaho babeshwa byinshi binyuze kuri ya social media dukomeza kugarukaho navuga ko twebwe ibihugu turebera cyane cyane ni Korea y'Amajyepfo ni Cambodia ni Laos ariya ntabwo dufite imiryango y'Abanyarwanda kenshi n'abanyeshuri baza bakiga bakagenda n'abafite umuryango bazi imyaka mikeya nk'uko ambasada Mukangira avugaga barangiza amashuri bagataha ahubwo icyo twumva tugomba gukomeza gushyiramo ingufu ni kuba twabagezaho icyo navuga content dukoresheje ikoranabuhanga ku buryo igihe icyo ari cyo cyose baba bafite ibyo baheraho baganira na bagenzi babo baganira n'abantu basa nk'aho bashaka gupfobya genocide cyangwa bashaka no kuba bagabanya ubukana bwa genocide bashaka kubigira ibintu bidakomeye kandi
ari ibintu ndengakamere abantu banyuzemo ugasanga igihe icyo ari cyo cyose bashoboye kuba babibona byadufasha cyane twifashisha nka CNRG ifite ibintu byinshi cyane idufasha publication ibintu bandika noneho tukaba twabibaha ibintu mbese bifashisha iyo bakoranye n'abandi bana mu mashuri nabo ubwabo bakaba bafite inyandiko zibafasha kumenya n'amateka yabo cyane cyane abato mu rubyiruko. Murakoze ambassador. Ndaza gusubira gatoya muri Australia. Umuhoza Frida niba utwumva ndagira ngo uze kudufasha uduhishusho nkamwe muri za RCA aho ngaho muri Australia utubwire ishusho mubonamo urubyiruko n'ingengabitekerezo muri komunote zanyu muhuriramo ahanini utubwire icyo mubona ikibitera icyo ni icya mbere aribyo ambasada wihanganye atubwiye ariko nkamwe mubana nabo munsi kundi mubana nabo muri za mubana muri komunote nk'abanyarwanda mubona ahanini icyo bashyira imbere bavuga ko gituma bashaka kongera kuba ibingengabitekerezo ya Jenoside y'abanyarwanda giterwa n'iki ese ababyeyi babo babifitemo uruhare cyangwa koze cyane Andrew icyo navuga ku navuga nko mu rwego rw'uwarokotse Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda utuye mu mahanga cyangwa utuye muri kino gihugu cya Australia mbona ikintu gitera cyane cyane urubyiruko kugira ingengabitekerezo burya urukundo rurigishwa kandi n'urwango rurigishwa mbona rero ikintu cya mbere kibitera cyane cyane ni amateka mabi bahabwa n'abo bakomokaho nanone nongeye nsubira inyuma nk'uwarokotse Jenoside ndibuka neza ko ku myaka itandatu nibwo nasobanukiwe ko ndi umututsi utangira ishuri uri umwana muto w'imyaka itandatu directeur akaza mu ishuri akakubwira yuko uri inzoka ugahagurutswa abandi bana bakagufata nk'inzoka abandi bana bakagufata nk'inyenzi icyo gihe rero iyo uri umwana mutoya ukabwirwa n'umubyeyi wawe ko amateka akayakwigisha uko we yishakiye kubera ibyo yasize akoze cyangwa kubera itsembabwoko yasize akoze inyuma noneho akayamwigisha nk'uko abishatse muri iki kinyejana turimo umwana ushobora kujya kuri social media akazatangaza bya bindi akazatangaza ibyo yigishijwe byanze bikunze iyo ngengabitekerezo ishora imizi muri we nkurikije rero wenda ubundi buryo mbona bakoresha cyane cyane mu gufobya cyangwa se mu kurema ingengabitekerezo ni uburyo bwo guhoza ku nkeke cyangwa se kwikoma abarokotse Jenoside nimba umwana afashe umwanya wo kujya kuri social media agakoresha social media yataka cyangwa se yikoma uwarokotse Jenoside avuga yuko ubuhamya yatanze akabya cyangwa se ko abeshya ni ukuvuga ngo icyo gihe icyo abashaka wa mugandi nk'icyo ambasada Jacqueline yavuze icya mbere nk'uko tubizi twese etape ya nyuma ya Jenoside ni ukwihakana ariko noneho iyo yageze ku rwego rwo kugira ngo yatake uwarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi avuga yuko ibyo avuga abikabiriza cyane cyane yuko Jenoside ni icyaha ndengakamere nta no kugikabya ntiwabigeraho kubera yuko ni icyaha kirenze kamere nta n'amagambo yo kugisobanura rero iyo avuze ko akabya icyo gihe aba ashaka kugira ngo amuce intege amucecekeshe ntazongere kuvuga ikindi bakoresha ni ikindi kintu cyo kwataka cyangwa se kwikoma nanone abanyamahanga bifuza kudufasha mu bikorwa byo kwibuka hari igihe usanga umunyamahanga abanyamahanga basobanukiwe cyangwa se bamaze kumva inkuru zacu z'uburyo twarokotse Jenoside bakaba bakwifuza kwifatanya natwe mu buryo bwo kwibuka ukazasanga batangiye kubikoma barabahamagara bakabatera ubwoba cyangwa se bagakora ibindi bikorwa byatuma bajya hagati bati ntimbo bafashe bariya kwibuka nitwe mugomba gufasha cyangwa se gutya na gutya ikindi kintu nabonye na ambasada Jean de Dieu yavuzeho ni ukwiyita noneho ukaba ari we wiyita uwarokotse Jenoside ukabwira n'abanyamahanga ko ari we warokotse Jenoside yakorewe Abatutsi kugira ngo noneho uwarokotse Jenoside we nagira icyo avuga aba ari uhinduka umwanzi ibyo byose rero ni ibikorwa bikorwa mu buryo bwo guhakana Jenoside ndetse no guca intege abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda
bizana umwuka mubi kandi ugasanga abo bana cyangwa se urwo rubyiruko rutari rwisubirira mu Rwanda ngo rujye kwirebera amateka nyamateka y'u Rwanda bifate ibyo ababyeyi bababwiye ukabusanga social media bayiha imbaraga nyinshi cyane. Urakoze cyane Frida. Frida ari ingingo nyinshi akomojeho kandi wumva ko zifite agaciro twumva no kuganiraho. Ari ijambo yahereyeho Dr. Bideri, ari ijambo yahereyeho ati urukundo rurigishwa kandi n'urwango. Nuko ibi bitumye bituma nibaza abakomoka kubakoze genocide yakorewe abatutsi uno munsi aho baherereye no hino mu mahanga. Twakomeje kumva muvugo ko ari bamwe bashobora kuba mu mbarutso mu gukwirakwiza uru rwango mu bandi Banyarwanda. Ese mubona aho baba cyangwa se amakuru abagira aho baba mu Banyarwanda bo nta pfunwe bafite abakomoka kuri abo ngabo bakoze genocide, ku buryo ipfunwe yumva ko ridahagije ahubwo ashaka gutera ikirenge mu cya kindi ambasada Jean de Dieu yatubwiye ko ari umugambi w'ababyeyi bo badashaka kugaragara ahubwo bashaka koheza abana babo kugira ngo bagaragare bo nta pfunwe bafite. Icyo ni icya mbere. Ese kuba bagikomeza kugaragaza ingengabitekerezo nuko batazi ububi n'uburemere bw'icyaha ababyeyi babo barakoze. Ufashe ibigaragara ugafata nk'amashusho y'abanyarwanda cyangwa se aba baza kubafasha iyo bari mu byo bita imyigaragambyo. Kora amashusho yabo abenshi n'abantu bakuru. Yego. Abantu bakuru ubona ko bafite experience iremereye cyane ariko mu bijyanye n'ibibi n'ubugome. Ari amagambo baba bavuga ari uburyo babiyerekana amashusho yabo rwose abayerekana yuko genocide kuri bo ntirarangira. Ibyo impamvu mbivuze ni iki? Uwo mubyeyi wirwa mu muhanda asakuza avuga atukana benshi batuka leta yego ariko nanone bakagaragaza umurongo wo guhakana no gupfobya genocide. Ubu munsi bisigaye bigoye kubitandukanya. Bariya bavuga ngo bashinze amashyaka ya politiki kugira rero ngo bemerwe bagomba no kongeraho guhakana genocide, kurwanya leta guhakana genocide. Ariko na leta ubwo nyine impamvu babivuga ni uko baba bashakana ibyo ambasada Jacqueline yavugaga kwikuraho icyaha bari wundi bagishyire kuri leta yahagaritse genocide. Ariko ipfunwe abarifite ni bandi nabo ngabo ayo mafoto tubona birirwa basakuza mu mihanda ariko bagataha bagasanga abana bimuhira cyangwa se babazanye nabo babatoreza mu muhanda. Reka nze nkubwire ikintu kimwe cyantangaje. Ngeze kubona emission cyangwa se ikiganiro ku bana bakomoka ku banazi bariya bakoze genocide barimbuye abayahudi yego noneho n'abana bakomoka mu miryango y'abishwe y'abana b'abayahudi nka deuxième cyangwa generation ya gatatu bashinze amashyirahamwe bishyize hamwe kugeza uyu munsi sindabona umwana ukomoka ku munazi ushobora kuvuga ngo ibyo se yakoze cyangwa nyina yakoze ni byiza. Bigaragara ku Banyarwanda ni umwihariko w'Abanyarwanda niba dushaka no kuvugisha uburyo kintu tuzakivuge. Abanazi umwana ahubwo aterwa ipfunwe no kuba akomoka ku munazi. Sinzi niba uyu munsi tuvuga hari wari wumva afite umwuzukuru witwa Hitler, izina rya Hitler menya ryarajyanye cyangwa witwa ba Goering n'abandi bose tuzi bari muri sisiteme y'abanazi. Ariko abandi abenshi icyo n'abadage benshi niko bameze na leta y'abadage niko imeze uyu munsi yitandukanyije n'abanazi kandi noneho abana babo nibo bafata iya mbere kugira ngo begere abakomoka ku bayahudi yego babahumurize. Ariko wajya kureba ku bijyanye n'u Rwanda ugasanga abo nakwita abanazi barimbuye abantu uyu munsi bari mu mihanda icyo basaba sinyizi. Ariko ni ukuvuga abazungu kuko bari mu rujijo ntibazi ibyo ari byo
kwitwikira icyo cy'uburenganzira bwa muntu bagende birwe mu mihanda kubona nk'uwitwa Charindereyehe warimbuye abana akabamara akabarimbura bikaba bizwi buhamya burahari akaba ari mu Buholandi ariko imyigaragambyo yaza akaba wa mbere wo gusohoka ngo agiye kuvuga sinzi yewe icyo sinanagera ku rwego rwo kucyumva uko umuntu yarimbura abantu ikiremwa gifite uburenganzira bwo kubaho ariko akajya mu muhanda akajya kwigaragaza urumva ko bigoye kugira ngo umwana agire ipfunwe ahubwo yumva agomba gushyikira umubyeyi we nta mwana buryo umwana wese yubahase kubera ibyo zamukoreye yende ibyo ibibi yakoreye abandi ntabibone nkibwira ko rero muri logique turimo abo bana ni victime y'ubugome bw'ababyeyi babo ubuhumyi abana bafite barabuterwa n'ababyeyi babo igihugu kirafunguye ibintu ambassade z'u Rwanda aho ziri zirafunguye ntawe zikumira ariko kubakumira uvuga uti mushinge ishyirahamwe mu gite jambo ISBN mugende mushinge imiryango yo kwibuka bibuke bose muvuge ko habaye genocide byiri mu Rwanda mushake abatanga buhamya ba genocide ivuye mu mutwe w'abantu bagayishyiraha bakayishakira abayirokotse bakanayibuka ubu byarateye bigezweho kubera na COVID imihango yo kwibuka y'abo bana ikunda kuba ari kukibaza amaherezo yabyo ni nk'ababyeyi babo barati igihe ntacyo bizabagezaho ikinyoma ni ikinyoma ukuri ni ukuri noneho nkomeje mu buryo bwo kwigisha no kugira ngo ibimenyetso bya genocide bikomeze bigaragaza amateka nyayo ya genocide hari ibintu bibiri nashaka kuvugaho kwibuka ni ngombwa hanze mu mahanga birakorwa pe ariko bikorwa na ambasade bigakorwa na communauté y'abanyarwanda hari ibihugu byateye intambwe nanone bishingiye ku cyemezo cyafashwe n'umuryango w'abibumbye kuko guhera muri 2004 tacyagarinzwe kwa kane ni umunsi wo gutekereza no kwibuka genocide yakorewe abatutsi byashimangiwe n'icyemezo cya 273 cyo kuri tariki ya 21 kwa kane 2020 kivuga yuko donc ni resolution y'umuryango w'abibumbye ya General Assembly ivuga yuko tariki ya 24 ni umunsi wo kwibuka genocide yakorewe abatutsi ubufaransa tariki ya 13 z'ukwa gatanu 2019 bwafashe décret cyangwa iteka ko tariki ya 24 mu Faransa ni icyemezo cyafashwe na Perezida wa Repubulika ni itariki yo kwibuka genocide yakorewe abatutsi communauté rwandaise cyangwa se ambasade zacu mu mahanga ibyo byose nabo barabizi kandi rwose babishyiramo ingufu ariko bizagira ingufu ari uko bibaye nk'icyemezo gifashwe na leta uwo munsi ushyirwe mu minsi yibukwaho genocide yakorewe abatutsi kinavuga ni ugushyiraho ikimenyetso cyangwa se inzibutso i Burayi mu Bubiligi mu Faransa mu Butaliyani muri Afurika ku cyicaro cy'umuryango w'ubumwe bwa Afurika ku cyicaro cy'umuryango w'abibumbye cyangwa se ku cyicaro cya IAC hose bashyizeho icyo bita stele cyangwa se amabuye yanditseho agaragaza ariho amagambo agaragaza Jenoside yakorewe abatutsi byaba byiza mu bihugu byinshi nk'aho duhagarariwe kandi birashoboka aho Cambodge bagiye bagira experience nk'izacu Cambodge Khmer Rouge uziko nabo bagira n'inzibutso n'ibiki ariko nk'aho birumvikana cyane byakumvikana cyane ku buryo bwihuse ko bashyira ibimenyetso mu mijyi yabikomeye kandi bagashyira n'umunsi wo kwibuka ibyo ngibyo ni ibikorwa bihoraho bifite ingufu bishingiye kuri ingufu za politiki bishingiye ku mategeko kuko ni byiza ko bikorwa ariko bigomba kugira n'ikintu kibigaragaza nibwira ko ibyo byose ni ibintu bizigisha abantu ikindi ni uko ntabwo ushobora kuvuga ngo guhakana no gupfobya genocide yakorewe abatutsi bizarangira uyu munsi waba wibeshye genocide yakorewe abayahudi rero ni imyaka yakoze ishize kuva mu 1945 n'uyu munsi hari abakihakana hari n'ababihanirwa
nko mu Faransa Jean-Marie Le Pen ni umuntu ufite ishyaka rya politiki ariko avuga yuko abayahudi batigeze bajyanwa mu byumba bya gaze kugira ngo bapfe aba ngo ni detail y'amateka cyangwa se nakantu koroheje ibyo byose rero bizanyura nanone kushake bwa politiki ujye mu bikorwa hajyeho ayo mabuye y'urwibutso ashyirwe mu mijyi minini bashyirweho umunsi wo kwibuka ujye mu mategeko y'ibyo bihugu hanyuma ntibizabuza abahakana guhakana cyangwa se abajya mu muhanda kwiyerekana kwiyereka ariko nibura bazahari ibintu bifatika byinjiye mu mateka y'ibihugu nibyo urakoze cyane docteur ndaza gusubira ndaza kujya gatoya muri South Korea Noel Gamanyi turifuza ko aza kutuganirira uko abona kwitandukanya n'abahakana bakanapfobya genocide muri za Russia uko bihagaze ariko anatubwire kuri gahunda zitandukanye ziba zarashyizweho n'igihugu ariko ndafatamo imwe yitwa rubyiruko menya amateka yawe gahunda yatangijwe na Minisiteri y'urubyiruko n'umuco aho natubwire mubona kwigisha uko kwigisha amateka urubyiruko bagakora baza amateka yabaho muri mu mashuri cyangwa se mu mirimo bitewe n'icyo mukora muri Korea y'Epfo mubona nk'igahunda n'urugero mfashe rumwe muri zindi zihari nyinshi kwigisha urubyiruko cyangwa se abakiri bato amateka ya genocide yakorewe abatutsi bishobora gutanga musaruro ki ku rubyiruko rubereye u Rwanda murakoze Andrew ko mubivuze ndi muri South Korea ku bijyanye no kwitandukanya n'abahakana genocide yakorewe abatutsi uko ambasada Yasmini yabivuze hano muri Korea ntabwo community ihari na abanyeshuri no rubyiruko ariko twabonye ko muri rusange ababa bahakana genocide nkuko byanagarutsweho akenshi ni abana babasize bayikoze cyangwa abatuye muri ibyo bihugu ku buryo buhoraho hano rero koko community yacu igizwe n'abanyeshuri cyane abantu batuye ni bake abenshi ni abanyeshuri ubwo rero guhakana genocide ntabwo genocide yakorewe abatutsi ntabwo turabibona kwitandukanya nabo rero icya mbere ni ukubasha kubivuga nk'uko bakoresha izo social media natwe tukazikoresha ari za Facebook ari za Twitter tukabasha gutinyuka kambivuga ngo kubataka kubavuguruza icyo tubonye tubishoboye tubifiteho amakuru tukaba twagikora ikindi community igizwe n'abajene iba bafite imbaraga ibyo nabyo byatuma kubaganiriza byatuma babasha gutanga ibitekerezo byabo ku buryo babasha kwitandukanya n'abo ngabo bahakana genocide ku bijyanye rero n'ibyo ruvuze byo kumenya amateka ya genocide ntabwo ari ibintu bibaho buri gihe ariko nuko dukorana na ambasade cyane nko muri iyi minsi ijana tuba tugiye kuzirikana kuri genocide kwibuka genocide yakorewe abatutsi ahangaha niho cyane ibiganiro biba byinshi ariko bitavuze ko dukoresha n'izindi mbuga dusanganywe na za groupe WhatsApp ku buryo ari nk'amakuru ya CNRG tuyacishaho ibyo rero nabyo birafasha ku buryo amateka asigasirwa akamenyekana noneho bigatuma no mu myaka iza urubyiruko arirwo rw'ejo hazaza ruzaba rufite ibitekerezo bitandukanye n'iby'abapfobya ahubwo bo bakabasha kuvuga ukuri nk'uko byagarutsweho ukuri ko kuratinda ariko guhora ari ukuri ikinyoma gihabwa intebe igihe gito kikaza kuvaho ubwo ndumva ari byo urakoze cyane Gamanyi niba nambaje Claude mu Buhinde atwumva nawe uraza kutubwira nk'uko ambasada yabivuze ntabwo ingengabitekerezo ya genocide yakorewe abatutsi aho ngaho igaragara kuko akenshi aba ariyo n'abanyeshuri cyangwa se abanyarwanda baba bagiye gushaka serivisi z'ubuvuzi nambaje wowe ubwa usibye aho ngaho mu Buhinde aho uri n'ubusanzwe muri network zawe za buri munsi mubona ahanini bano bantu bahakana bakanapfobya genocide binyuze ku mbuga nkoranyambaga mwebwe ubwanyu namwe ko mufite buno buryo mukora iki kugira ngo muhangane nabyo kuko muri community yanyu aho ngaho ambasada yatubwiye ko bino bibazo bitagaragara cyane
Murakoze nuko muyobozi ndi hano mu Buhinde ndangije PhD mu bijyanye n'amaya gaciro mu Rwanda n'ayo mu karere u Rwanda rurimo muri network rero henshi nakunze gukora hano mu Buhinde ariko nakoreye no muri Australia ndetse nkora no mu Japan ngendeye hano mu Buhinde uko turiho cyangwa se muri ibyo bihugu bindi nabashe kujya gukoreramo mbona ikintu fatizo iyi ngengabitekerezo bijyanye n'ibyo gupfobya cyangwa guhakana jenoside yakorewe abatutsi akenshi muri diaspora binyura muri social media nk'uko benshi muri mwe bagiye mubigaruka ubwo rero icyo mbona urwego rwo kubirwanya rw'ibanze ni uko mu rwego rwa diaspora harushaho gushyirwa imbaraga koko natwe mu bintu bijyanye na social media kuko nubwo turi hamwe nk'abanyeshuri cyangwa n'abandi bantu bagenda kutanyarwanda hano muri ibi bihugu akenshi usanga abapfobya jenoside yakorewe abatutsi n'ubundi usanga batazi kwifatanya n'abandi cyane muri urwo rubuga abanyarwanda duhuriramo ubwo rero igishoboka wenda nshimira na ambasade yacu hano mu Buhinde yashyizeho nk'ikinyamakuru gisohoka rimwe na rimwe mu gihe runaka abantu ari abari bubumbiye muri rwa rubuga duhuriramo cyangwa se n'abandi buri wese ashobora kugisoma numvaga wenda n'ibindi bihugu barushaho gushyiraho ibintu nk'ibyo by'ibinyamakuru bisohoka rimwe na rimwe tugashyiramo n'ibitekerezo bijyanye no kurwanya abo bantu bizarushaho no kumenyekana n'undi muri ibyo bihugu ku buryo ibyo bihugu buke buke byagenda bitabaha icyuho cyane cyane nk'abantu bamwe tuba tuzi cyangwa u Rwanda ruzi bari muri ibyo bihugu bitandukanye nk'uko Dr. Bideri yabikomojeho abenshi wenda mu bana babo ngabo barwanya jenoside yakorewe abatutsi usanga wa mugani barahumijwe cyangwa barabaye impumyi kubera ibitekerezo by'ababyeyi babo ariko iyo bakuze batangira kujya bagenda basoma bakajya muri social media cyangwa ku ma website bagasoma natwe twagiye dushyiraho rero ibyo binyamakuru muri ibyo bihugu barushaho gusoma ibyo byose buke buke twagenda turushaho guhindura imitekerereze cyangwa tukagabanya ubukana bagombye kuzamuka rero ikindi sinzi wenda ambasade Jean de Dieu yagikomoje ko ari ibiganiro bigenda yo hagati yabo cyangwa y'u Rwanda n'ibyo bihugu cyane cyane mu abo bantu barwanya jenoside yakorewe abatutsi sinzi ni buryo ki hashoboka ko hajya haboneka opportunity yo kugira ngo wenda binyuze muri ambasade habeho gutanga ibiganiro muri ibyo bihugu binyuze wenda ku maradiyo amwe n'amwe ariko bya bihumbiye mu mikoranire n'ibihugu birumvikana uburyo twarushaho kwigarura abantu benshi tubagarura mu murongo mwiza w'igihugu cyacu ndetse n'isura iboneye umunyarwanda mu rwego rwo kurushaho kumvisha abantu bose ukuri kw'ayo mateka y'igihugu cyacu muri rusange rero ndizimbye mu magambo dushyira imbaraga muri social media ibindi buke buke tuzabigeraho imbaraga tuzarushaho kuzigira dushyize hamwe nta kizatunanira murakoze cyane dusubire gato muri Singapore ambasada uwihanganye ari ibyo wakomojeho mbere ariko nifuza nanone kugira ikibazo nkubaza kuri byo uku kwigisha no kuvuga aya mateka y'u Rwanda mubona kuyavuga no kwigisha bihereye mu muryango bifite akamaro waza kutubwira icyo mubonamo ndetse unatubwire ese kubiceceka nk'uko bamwe baba babyifuza ati nibakajya bahora bavuga jenoside ati ni ijambo rimaze kurambirana mu matwi mubona gukomeza kubyigisha no gukomeza kwivuga bishobora gufasha gute abo bakiri bato muri ibyo bihugu mwatubwiye bigisa nk'aho bikigaragaramo ingengabitekerezo ya jenoside nagira ngo wenda tubishyire mu buryo bubiri muri kategori ebyiri ku bijyanye no ku ubwo tugeze noneho ku bikorwa kwiye gukorwa kubishyiramo imbaraga kugira ngo dukomeze guhangana n'abarwanya n'abapfobya jenoside yakorewe abatutsi nkuko twabivuze harimo ibice bibiri hari abanyarwanda ubwabo bigisha abana babo cyangwa se n'abandi bashya abana bavuka bumva ibindi bagahitamo kujya muri uwo murongo bagomba kwigira
kwigishwa hari kwigishwa mu miryango ariko hariho n'uburyo nubwo yaba umwana wakomotse ku bantu bari muri leta yakoze genocide cyangwa se ufite ababyeyi bakoze genocide birashoboka kandi twagiye tubibona yuko hari igihe yigishwa akerekwa ukuri akabwizwa ukuri kandi agahitamo guca inzira itandukanye n'iy'ababyeyi birahari ibyo rero bikorwa muri programu uretse abo gusa n'abandi n'urundi rubyiruko rusanzwe ruhari rutuye mu mahanga rwavukiye mu mahanga rubona amakuru cyangwa se rubona amasomo amateka ajyanye n'igihugu cyabo ruyakuye kuri za interineti n'ahandi hajyaho gahunda zo kubigisha bose muri rusange so nk'hano muri nko muri Australia na New Zealand hari gahunda yatangijwe n'urubyiruko rwarwo yitwa amateka series agamije kwigisha urubyiruko rwavukiye mu mahanga rw'abanyarwanda ku mateka nyakuri y'u Rwanda so batangiye kuva kera amateka kuva kera u Rwanda rushingwa ubigiye bageze muri cyo kuva ku mateka none ya genocide yakorewe abatutsi bateguye so gahunda nk'iyi hari n'izindi gahunda mu zindi komunote iyo yatangijwe na komunote y'umujyi umwe witwa pa hari n'izindi gahunda mu zindi komunote z'urubyiruko cyane cyane zigamije kwigisha amateka gukoresha amateka nyakuri yanyewe gukorana na n'ibigo na CNRG n'ibindi mu gufasha nyine izo gahunda ziba zatangiye zo kwigisha amateka kuko icyo gihe ushobora kwigisha umuntu usanzwe ushaka kumenya amateka ari urubyiruko ariko ushobora no kwigisha n'uwavutse cyangwa se watangiye inzira mbi akamenya ukuri mu by'ukuri kw'ibyo akora agahitamo no kwitandukanya twarabikonye kandi no muri ibi bihugu nka Australia n'ahandi tugenda tubabona abana bamwe na bamwe bamenya ukuri kw'ibyababyeyi babo bakoze bakamenya alternative fact bagatangira inzira zo kwitandukanya nabo icyo ni icyiciro cya mbere icyiciro cya kabiri nk'uko twabivuze abapfobya bya jenoside yakorewe abatutsi bashatse amaboko bayashakira mu binyamakuru mu babumva muri ba depite babahagarariye bari hafi mu banyapolitiki bari aho ngaho kugira ngo babone amaboko babereka ko ni nko kuvuga ngo muri community yacu ni twebwe dufite abanyarwanda benshi ni twebwe tubafite niba ushaka nk'amajwi niba ushaka gutorwa ni tugomba guca ugomba kujya muri iyi nzira akenshi rero ugasanga ba baturage basanzwe b'ibyo bihugu abaturage ba New Zealand barakutamenya ayo mateka kubera kutagira ibyo bimenyetso bifatika byabyo niho nyine bahinduka iyo nzira muri urwo rwego rero ikiba gikwiye gukorwa no mu kwigisha abo ngabo nibyo bideri yavuga nashaka kuvuga ko nabyo biri mu nzira kugira ibimenyetso bya jenoside yakorewe abatutsi muri Australia urugero za community zose zatangiye gukora kugira ngo habeho ikimenyetso cya jenoside yakorewe abatutsi muri Australia ari nka community yo mu mujyi witwa Tasmania irimo irakorana na mize ya state ya Tasmania ni umushinga ugeze kure kugira ngo hashyirweho ikimenyetso n'amateka n'igice cyihariye cy'amateka ya jenoside yakorewe abatutsi ubwo ni urugero hari nka Melbourne aho Frida uri hano mu kiganiro atuye hamwe na komunoti iriyo nshyashya iri gukorwa nabo bafite gahunda yo gukora bafatanyije n'abayahudi na komunoti y'abayahudi batuye muri Melbourne kuba haboneka ikimenyetso cy'amateka n'izindi komunoti mu mijyi itandukanye zirimo zirabikora nta community ya New Zealand n'ahandi dutekereza ko ibyo nibitangira kujyaho ari uburyo bumwe bwo kwigisha abaturage n'izindi nzego za leta ku bijyanye n'amateka ariko uretse ibyo noneho hakabaho kwibuka ariko kugenewe mu bijyanye no kwibuka no kwigisha kugenewe cyane cyane abaturage nka Melbourne urugero ubu hari barategurwa conference igamije abaturage bo muri Australia bo bamebona akazamo abashakashatsi amateka bavuga ku mateka ya jenoside yakorewe abatutsi babwira abo ngabo ikiba kigamijwe ni ukugira ngo abaturage nabo babimenye kuwe gusumbwa n'abahakana n'abapfobya jenoside yakorewe abatutsi amateka yanyayo avugwa naho ku bijyanye wenda n'ubushake bwa politiki bugomba gukomeza birakomeza kuganira nabo ku engagement zirakomeza ntibifata umwanya ariko hari n'igihe binaturuka no ku mbaraga no gusobanukirwa abaturage ubwabo babatuye muri ibyo bihugu bafite
kugira ngo abanyapolitiki bafateho umwanzuro ugiye ku rugo rwego. So muri izo nzira rebyiri ni ukutandukanya kumenya ngo ese gufomya no guhakana Jenoside yakorewe Abatutsi hari Abanyarwanda ubwabo, hari n'abaturage nabo bafitanye connection n'ibyo bijyanye na guverinoma. So izo nizo ngambe ebyiri zishobora gukorwa ziri no mu nzira zikorwa cyane cyane muri ibi bihugu twavuze bibiri, tubona ko birimo abapfobya n'abahakana Jenoside yakorewe Abatutsi. Hanyuma ku bijyanye engagement zo kuri igihugu zirakomeza. Haba bahungiye muri ibi bihugu Australia, New Zealand, gahunda ni ugukomeza gukoresha uburyo bwose bushoboka kugira ngo ibihugu bibyumve bifate ingamba bibaburanishe cyangwa bibohereze mu Rwanda, kuko nabyo burya bituma abantu batangira gusobanukirwa kuko hari abantu bakoze ibyaha kandi ntabwo hano bashobora guhinduka hari abantu bakoze ibyaha. Ibyo turizera ko bizakomeza bigenda bituma bimenyekana kandi bikagabanya ubwo buryo abantu bakoresha bundi bashakisha nabo bwo gupfobya no guhakana Jenoside yakorewe Abatutsi. Urakoze cyane Ambassador Jean Dodier. Ndagira ngo Ambassador Mukangira Jacqueline mu Buhinde atubwire ari ikintu tugize kuvugaho mbere kwitwaza demokarasi, kwitwaza ibyo binyamakuru bakajyaho bagatangaza inkuru bashatse cyangwa se ibinyamakuru bina bimwe gutumira abantu babizi neza ko bahakana bakanapfobya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ubwo ni muri rusange, ntabwo turi mu kureba gusa mu bihugu wenda uhagarariye, uku kwitwaza demokarasi byaba bifite cyangwa se bigira uruhare ki mu gukomeza gukwirakwiza uru rwango ndetse no kwangisha Abanyarwanda igihugu cyabo? Ku bwanyu muri iyo sansi mubona bisa nk'aho bishobora kugira n'ingaruka ki ku bakiri batoya? Murakoze. Kwitwaza kubahiriza demokarasi ku baturage, ngira ngo abantu bagomba kumva ko umuntu aba yemerewe kuvuga uko yumva ibintu, abagomba guharanira uburenganzira bwe, ariko akanibuka ko hari ibyo atemerewe kuvuga, cyane cyane ibizana amacakubiri mu baturage. Ikindi, ntabwo uburenganzira bw'umuntu bumwemerera guhungabanya uburenganzira bw'abandi. Ibyo bigomba nabyo gusobanuka ku buryo abantu babyitwararikaho. Hari ababyitwaza rero muri ibyo bihugu barimo, bakagenda bagakusanya imbaga y'abantu bakaza bagapfobya Jenoside yakorewe Abatutsi, bakavuga ibinyoma abantu bakabihera, bitwaje ngo ni uburenganzira bwo kuvuga icyo bashaka, freedom of speech, bitwaje ngo bari guharanira uburenganzira bw'abantu babo bari mu gihugu. Ibyo ntago abantu bagomba kubyemerera. Ikigomba rero gukorwa ko mbyumva muri buri bihugu bidafite ayo mategeko, ni ugushyiraho amategeko mbere na mbere itegeko rihana Jenoside yakorewe Abatutsi, kugira ngo n'abayikoze bari muri ibyo bihugu bashobore gukurikiranwa. Bakurikiranwa boherezwa mu gihugu cyacu aho bayikoreye, cyangwa se bakaburanishirizwa muri ibyo bihugu barimo. Ikindi, hagomba gushyirwaho itegeko rihana abapfobya bakanahakana Jenoside yakorewe Abatutsi. Aha ayo mategeko adahari akaba yashyirwaho, ariko naho ari akubahirizwa. Dr. Bideri yatanze urugero rw'amategeko yatowe mu Bufaransa no mu Bubiligi. Ahana urapfobya Jenoside yakorewe Abatutsi, ariko se iyo myigaragambyo nakomojeho mu kanya ntikorwa? Ayo mategeko abagomba kubahirizwa, kuko atubahirijwe bajya bikorera ibyo bashaka, ariko bazi ko ayo mategeko ashyirwa mu bikorwa bajya batinya. Murakoze cyane. Ndagira ngo Ambassador Yasmin agire icyo atubwira ku bikorwa uno munsi by'urubyiruko, namwe mufite aho ngaho yego urubyiruko rwinshi rwaje mu kwiga, ariko icyo nifuza kwaza kutubwiraho mu buryo bwagutse ni ku bijyanye n'ubutabera mpuzamahanga. Musanga amahanga hari icyo yaba yarakoze uno munsi? Ubwo ni muri rusange, ntabwo tureba gusa aho ngaho
muri Korea y'Epfo mbona icyamahanga barakoze ngo akurikirane byiburi cyacya genocide yaricyo nanone ambassador Mukangira yaravuze ngo gushyiraho amategeko ku buryo n'umuntu wumva ko ashobora gusura muhanda kwigaragambya nabwo yumve ko ari itegeko rishobora kumuhana uno munsi burishimira ruwarekiri w'amahanga mu gushyira amategeko mu guhangana n'abagipfobya bakanahakana genocide yakorewe abatutsi murakoze ndumva ikintu Dr. Bideri yahoze avuga kuba tugomba kumva ko ari urugendo rurerure ndumva ari cyo kisobanura nibyo bisobanura ko ayo mategeko ari ngombwa twagiye tuvuga nyine ayo mategeko nibaza ko ari n'umufaransa uherutse kuba wagiye mu rukiko mu minsi muri iyi minsi kubera ibyo yavuze kandi yitwa freedom of speech kuba ko ari umuntu nyine uri muri izo media bahora bavuga ndumva kugenda abantu babireka ntibabikurikirane nicyo kibazo gihari kuko usanga abantu batumva ko bakomeza gufata genocide yakorewe abatutsi nk'aho ari intambara nk'aho ari ikintu bumva ko kidakomeye hatajemo ibihano ngo abantu bumve ko ariho iyo freedom of speech cyangwa iyo demokarasi bahora bavuga bigira aho bihagararira bazakomeza babikore kandi ntabwo ari ku banyarwanda gusa ni ku banyarwanda n'abanyamahanga muri rusange nk'uko izindi genocide abantu batajya bazivugaho ngo bazipfobye ko bashaka kuko bazi ko arimo ingaruka bajya babikora ariko bazi neza ko arimo ingaruka kuba babikora ndumva kuri njyewe ayo mategeko cyane cyane amategeko n'aba n'uru rubyiruko ukaba iyo bafashe tuvuge nk'umunyamakuru wagiye abivuga kuri radiyo bakaba babivuga tukabikurikirana kuko ntabwo ari igihe bashobora kubivuga nk'uko udakurikira cyangwa utazi ariko aba urubyiruko narwo rukagenda rureba rumenya aho biri kubera bakagenda batubwira natwe tugashyiramo izo ngufu muri rusange aho turi hose nk'uko bivuga si igihugu kimwe nta hantu hose ku isi murakoze cyane ambasada aragira ngo nsubire gatoya muri Australia Moza Frida niba ukitwumva ari mubona ahakiri intege nke cyane cyane ku bwanyu nk'uru nk'abanyarwanda babarizwa muri RCM mubona ahakiri intege nke cyane kugira ngo muhangane n'aba banyarwanda abahuriye ku Rwanda ariko bafite imitekerereze itandukanye ku Rwanda nabifuza ko genocide yakongera kuba mubona akiri intege nke ku ruhande rwanyu mu guhangana nabo ni hehe ese mubona ko mwamaze kumenya uburyo bakoresha mu guhakana no gupfobya genocide mukora ikigo namwe mumenera aho ngaho muhangane nabo koze cyane Andrew nagira ngo nsubire ku kintu ambassador Jean Didier yavuze cyerekeranye no ku mu bikorwa byo kwibuka cyangwa se kwigisha public cyangwa se kwigisha abanyamahanga numva ari ikintu tugifite urugendo rurerure rwo gukora ibyo bikorwa nibyo turabikora nanone ndongera ngaruke kuri jye ku giti cyanjye nk'umuntu wacitse ku icumu rya genocide usibye no kuba nakwigisha ariko numva mfite inshingano kuba narasigaye mu muryango wanjye genyine nari mfite abavandimwe batanu ababyeyi banjye umuryango wanjye wose urashira nanditse igitabo ariko atari mu buryo gusa bwo kugira ngo nigishe ariko no mu buryo bwo kwivura njye ku giti cyanjye numva ubwo ari uburyo cyane cyane nk'abantu barokotse genocide nkunda kwankuraja cyane abantu barokotse genocide twandika amateka yacu imyaka 50 kuva none aha ngaha tuzaba twarashaje abana bacu bazavuga iki abana bacu bazasoma iki nimba n'uyu munsi deja imyaka 27 abantu muri hanukira akavuga ati nta genocide yabaye kandi nkatwe twarakuze nta babyeyi nta bavandimwe warayibonye warapambwe uri muzima icyo ni ikintu gikomeye cyane ro kwandika amateka yacu nk'abarokotse genocide ndetse tukanayigisha mu mashuri tukayigisha mu banyamahanga dutuyemo cyane cyane tukanayigisha n'abana turimo tubyara numva iyo ari ikintu cy'ingenzi cyane ikindi navuga cyafasha cyane ni ugukora ibyo biganiro cyangwa se conference zatuma
abanyamahanga bashobora kuza kumva bakiga bagasobanukirwa kuko burya umunyarwanda avuze ngo akanyoni katagurutse ntikamenye iyo bweze nimba umuntu atumvise ukuri azumva ikinyoma mu gihe rero mu buryo bwo kugira ngo turwanye cyangwa se twigishe numva ibyo biganiro ari ibintu byangombwa cyane ikindi kintu wenda navuga mu gihe cyo kwibuka nk'uko iminsi ijana community zikegerana atari community wenda gusa wenda no muri state imwe umuntu atuyemo ariko igihugu cyose niko nabyita bari kuko abyen haba hari bake batuye muri state imwe n'abandi batuye mu yindi gufashanya nk'abanyarwanda kugira ngo ibikorwa byo kwibuka bigire abantu benshi bashobora kubyitabira baze babige bumve ubuhamya bumva barokotse genocide hanyuma bamenye amateka nyamateka murakoze cyane gatwe gatoya muri studio Dr. Deli ari responsabilité y'amahanga urare rwabo muri genocide kuri abatutsi ese uno munsi baremera ko batsinzwe ku Rwanda kubera iki tukibona bagishyigikiye cyangwa se bagihishahisha bene abo ngabo bakekwaho kubasi bakoze ibyaha bakiri mu mahanga bidegembye ubona hanini icyaba kibyihisha inyuma ari nk'igiki iyo urebye muri rusange ugafata ibihugu muri rusange we naho umuryango w'abibumbye hari ibyemezo byagiye bifatwa navuga ko ari ibyemezo ntangarugero k'umuryango w'abibumbye wagize najye uvuga ngo intege nke ariko uruhare rwose mu gutuma genocide iba kuko ntiyakumiriwe ariko ifata n'intera itagomba kugeraho iyo umuryango ufata inshingano zawo ibyo birazwi ariko hari ibyo tujya tubona nk'urukiko rwa Arusha rwagiyeho rushyira ingufu mu gufata abateguye genocide bakayishyira mu bikorwa hari n'ibindi byemezo byagiye bifatwa nka kiriya cyemezo cyo muri 2004 cyavuguruwe muri 2020 gishyiraho umunsi wo kwibuka genocide yakorewe abatutsi ndetse n'ikindi cyemezo gikomeye cyo muri 2014 cyemezo 2150 kivuga yuko ibihugu bigomba gushyira ingufu mu gukumira ndetse bigashyiraho amategeko ahana abahakana genocide na genocide yakorewe abatutsi kuko ni icyemezo rwose kibivuga ko ndetse n'abayikoze bagomba gufatwa bagahanwa ibyo rero akenshi ni ibyemezo bifatwa n'umuryango w'abibumbye ariko bidakoresha ingufu cyane cyane yari inteko y'umuryango w'abibumbye itari karakanama gashinzwe amahoro ku isi icyo navuga ibihugu bimwe bigenda byumva nageze gutanga urugero igihugu cy'u Bufaransa ko muri 2019 bashyizeho itariki yo kwibuka genocide yakorewe abatutsi mu Bufaransa ni itegeko banashyize ejo bundi bavuguruye itegeko rihana abahakana genocide zemewe n'umuryango w'abibumbye cyangwa se genocide cyangwa se genocide zahamijwe zageze abo zihamwa n'inkiko mpuzamahanga cyangwa se inkiko z'igihugu cyemezo cyo 2019 kuvuga mu Bufaransa uyu munsi nibyo ambasada yavugaga witwa Natasha Poloni ni umunyamakuru kuri Radio Inter France Inter ubu arakurikiranwa bishingiye kuri itegeko no mu Bubiligi nuko ariko si ukuvuga yuko ibibazo byarangiye yego ushobora gushima iyo ntambwe itewe genda gushyira amategeko ariko wajye kureba nanone nka impapuro zifata abakoze genocide bahunze igihugu bashakishwa n'ubutabera kugera uyu munsi cyangwa se umwaka ushize mu mezi umwaka ushize bari 145,000 impapuro zoherejwe mu bihugu 33 ni ukuvuga ubushake bwo kubafata buhari ntibyakomeza kuba uyu mubare kandi igitangaje iyo urebye umubare munini ni muri Afurika yego no muri iyi miryango igihugu cyacu kirimo ukajya muri Uganda ukajya muri Congo usangayo abatorotse ubutabera ari benshi ariko aho bibera bikomera nyine urumva hari abagenda bakajya muri iriya
iri amitwe iri mu genocideri cyangwa se yitwara imitwe iterabwoba bari mu bikorwa by'intambara cyo giye kubafata biragora ariko ari nahandi bari bizwi ugasanga bari mu bihugu by'Iburayi cyangwa se ku mugani wa Amerika ugasanga uwo muntu ntafatwa ariyo ntafatwa ahubwo noneho yakoze genocide ntabiryojwe yongereho noneho no kujya mu bikorwa byo guhakana impamvu nta yindi no kubisobanura bifite ibisobanuro byinshi hari aho batabafata nago urugero nka Colonel Serubuga ahoze chef d'état-major ajoint hano ari mu France bavuga ko ubu ngubu agendera mu kagare bigeze kuvuga igihe kinini ko mu France bataza adresse ye aho iri ariko byaragaragaye ko irazwi ndetse aragaragara agenda mu muhanda no kuvuga arakurikiranwe niko bavuga ariko akurikirana kuva ryari kuva genocide ihagarikwa 94 turi mu 2021 ntabwo arafatwa n'umuntu wari mu gisirikare cya Habyarimana n'umuntu uzamabanga menshi kuko igihugu cy'u Faransa gifiteho gihura n'igisirikare cya Habyarimana so niba ari protection bamuhaye rero no kuvuga kugira ngo bamufate bamugeze imbere y'ubutabera ni ikibazo ubu Faransa wenda rikari nibanda cyane ni igihugu kitajya cyohereza abakoze genocide kuranishwa mu Rwanda cyo ni principe ntabwo inkiko zabo zishobora gufata icyemezo cyohereza umuntu kugira ngo aburanishwe mu Rwanda bo baravuga bati tuzabiburanishiriza ariko nabo bavuze ngo bazaburanisha yenda bahawe na Arusha nka Padri Munyeshyaka cyangwa se wari prefet wa Gikongoro Laurent Ukibaruta kugeza uyu munsi Munyeshyaka bamuhanaguye n'icyaha bavuze yuko nta bimenyetso bihari ubu ari degembye yabaye umwere Ukibaruta nawe ni umuntu w'umusaza ejo ushobora kumva ngo yapfuye so ni ukuvuga hariho ibintu politika mateka bigeze kuvuga ngo bagira ingufu koko nibyo abasirikare ba France bari mu Rwanda muri operation Turquoise bashyizeho association yitwa France Turquoise igomba kwerekana ko iyo operation icyari kizanye ari kurengera abantu kandi bizwi neza yuko yafashije bakoze genocide ikabafasha kwambuka bakagenda so ni ukuvuga iyo bafite ubwo bumwe abasirikare bakuru baba general uyu munsi bari retired ariko bigaragara yuko bafite aho bahurira kandi bikabaha ingufu nkeka ko rero ni na kimwe mu bigomba gushyirwamo ingufu muri communauté z'abanyarwanda hanze na n'izindi bara kugira ngo abakoze genocide bafatwe baburanishwe mu bihugu barimo cyangwa se boherezwe mu Rwanda ni n'inshingano mpuzamahanga igihugu cyose ari cyasinya amasezerano yo gukumira genocide yo mu 1948 ari kitarashyizeho umukono kubijyanye n'amategeko mpuzamahanga bifite inshingano zo kubafata no kubageza imbere z'ubutabera nibyo yakoze cyane minota imira dusiga munyemereye ambasada wihanganye ikibazo cyanyuma nifuza kubaza mubona uno munsi urubyiruko rukiboshwe ndetse no kuba rutaratera intambwe kugira ngo bitandukanye n'ababyeyi babo cyangwa se bene wabo bakibashyiramo iyo ngengabitekerezo ya genocide mubona uno munsi aba kiboshwe bakwiye gufashwa iki gufashwa gute ese hakorwa iki mu byukuri ko nigeze kubivuga urubyiruko n'urubyiruko hari igihe urubyiruko ruba rukiboshwe kubera ko rutabona alternative facts amakuru amateka ruyahabwa n'ababyeyi babo nyine bashaka kwihanagura icyaha icya mbere gikomeye cyane muri abo nk'uko bivuze bikiboshwe n'ukugerageza gukora za programu zituma koko babona bakamenya ukuri amateka yabo kugerageza gufata bamwe muri bo kubafata bakajya mu Rwanda gutegura programu zabo abashobora kujya mu Rwanda bafite ubushake n'imitekerereze n'ukongera kwigisha abagira ubwo bushake bwo kubona bakavuga ko bakabona ukuri ko rwose ko barimo barashobora bagahitamo kwitandukanya ibyo bibaho byarabaye ni ukubakira kuri ibyo ngibyo bigakomezwa bikaba byinshi kurushaho icyo ni kimwe icya kabiri hari n'abinangira
nuwa kwigisha nuwa ashira niyo washiraho ukomeye gutakomeza kinangira akajya muri iyo nzira itare yo abonabo nkuko byavuzwe bigishwa nibikorwa bifatika niba afite umubyeyi akekwa gukora genocide yakorewe abatutsi imbaraga zigashyirwamo umubyeyi akaburanishwa ngira ngo bitanga message no kubandi yuko babyiruka badagakwiye komeza kwifatanya nabo icya gatatu navuga none no gukomeza kuko gutanga ubutumwa muri za programs z'urubyiruko yaba urubyiruko rw'abanyarwanda ndetse n'urubyiruko rw'abaturage muri ibyo bihugu gutanga ubutumwa muri za kaminuza, radio n'ahandi uburyo bigaragara neza ko ikinyoma no guhakana birimo ari inzira itafasha abayijyamo nibyo bituma urubyiruko ko rufite ejo hazaza rutekereza ku nzira bari gushaka kujyamo twabonye nko muri Australia urugero abantu bari baratangiye guhaguruka bashaka kuba inspired nyuma ariko twavuga gufata urugero kuri za jambo ibikorwa byari byaratangiye ariko aho gahunda zo kwigisha urubyiruko zitangiriye zitabanguriye aho gahunda nk'izo namye mbabwira za mbere zitangiriye noneho no kugaragaza neza abo babyeyi babo ibyo bakoze umuntu akaba yaratangiye kuvuga ashaka guhakana no gupfobya igihe byatangira kugaragaza neza ababyeyi babo ibyo bakoze no kwigisha urubyiruko kugaragaza u Rwanda rwakira abantu bose b'u Rwanda rwahindutse u Rwanda rurebe ejo hazaza twagiye tubona abenshi mu rubyiruko ibyo babireka babivamo wenda bifata intambwe ntibatambuke ngo bavuge bati wenda twitandukanye n'ababyeyi ariko nibura ibyo gukomeza gupfobya no guhakana ukabona inzira batangiye kuyivamo igihe kiba gihari cyo gutekereza ariko se kuko ibi bintu nibyo ikibazo gikwiye rero ni uko dukomeza kubakurikirana dukomeza kubaha kugaragaza ubutumwa muri za porogaramu no kubagaragariza ukuri ku mateka birangira n'ubundi bagarutsemo binangira kurushaho bemezwa n'ibyo bikorwa ariko kwigisha gahunda zigisha urubyiruko zigira akamaro cyane cyane muri mu banyarwanda batuye mu mahanga ndetse no mu bandi banyagihugu bo mu bihugu by'amahanga murakoze cyane ambasada Mukangira ndetse na ambasada Yasmin mwaza gukoresha umunota umwe umwe impanuro mwumva mwaha abanyarwanda cyane cyane ariko abatuye mu mahanga muri iki gihe cyo kwibuka genocide yakorewe abatutsi impanuro mwabaha ni nk'iyihe ariko cyane cyane igenewe urubyiruko byaba byiza kurushaho kaduhere kuri ambasada Mukangira murakoze cyane ubutumwa naho ababyeyi ari abari mu mahanga ariko n'abari mu gihugu iwacu ni uguha abana ubutumwa buzima bubibutsa ko ari abanyarwanda bibibutsa ko abanyarwanda twese tugomba kuba mu gihugu cyacu bubibutsa ko twese dufite agaciro kangana bubibutsa ko leta zabanjije zatangije abanyarwanda zikabiba amacakubiri ariko ubu tukaba dufite leta iha agaciro abanyarwanda ari nayo yahagaritse genocide yakorewe abatutsi ubwo butumwa rero bugomba gukangurira abana gufatanya n'abakuru kugira ngo twubake u Rwanda twifuza ruzira amacakubiri ruzira ivangura bityo tukirinda gusubira inyuma aho twavuye ikindi nasaba ababyeyi ni ugufatanya bose ndetse ari no mu madini abanyamadini bakadufasha kugira ngo twubake ubunyarwanda mbere na mbere ikindi kandi twese tugomba gukomeza kubakira kubiduhuza nk'abanyarwanda tukirinda ibyatuzanamo amacakubiri kandi tugasigasira ibyo leta yacu imaze kugeraho twese tugahuriza ingufu kugira ngo dukomeze twubake igihugu cyacu murakoze ambasada Yasmin koze na ndumva ngiye navuga ibintu bibiri ku rubyiruko cyane cyane icya mbere niko nababwira ko batagomba gufata ibyo basoma cyangwa ibyo babona nk'ukuri ndumva ibyo ambasada Jadayi avuga yabivuze neza
ambassadeur Langanye yavuze ko ari alternative facts benshi bari mu mahanga ntago babuze ibitabo ntibabuze zo internet ibintu birahari bashobora gufata umwanya bagashaka bagashakisha ibihari bakumva bakava mu byo bumvise mu rugo byo bababwira nabo ubwabo bakareba uwo u Rwanda rugeze bakavugisha abaherutse kujyayo nabo ubwabo bakagira bakagira ubushake bwo kumenya ukuri nibategereje ngo bafate ibyo baba n'ukuri ndumva icya kabiri nababwira ari urubyiruko niko ubuzima barimo bwo kuba mu mahanga barimo bari dufite igihugu cyiza dufite igihugu kiri gutera imbere nta mpamvu bakomeza kuba ari bo bishyira ku ruhande kandi igihugu kiri gukora uko bishoboye ngo urubyiruko tube turi kumwe bakomeze baze badusange noneho tubane nabo bumva ibintu numva n'urugendo dusigaranye nabo bakaba babaza tukubaka u Rwanda rwacu. Murakoze cyane arakabashimire mwese umwanya twari tugenewe ukaba ari uwo nguwo reka nshimire Noel Gamanyi wari uri muri South Korea nshimire Nambaje Claude wari uri muri India nanashimire Ndagije Imana wari uri muri Japan reka nshimire by'umwihariko ambasada Yasmin Amri Swede ambasaderi w'u Rwanda muri Korea y'Epfo nshimire ambasaderi Mukangira Jacqueline ambasaderi w'u Rwanda mu Bindi ndetse nshimire ambasaderi Jean Dodieu wihanganye ambasaderi w'u Rwanda Singapore reka nanone nshimire umutumirwa twari kumwe muri studio Dr. Videri Diogene wakoze cyane kwita bitumire bwacu kandi nanone nkomeza kwifuriza abanyarwanda komeza kwihangana dukomeze twibuke twiyubaka twibuke genocide yakorewe abatutsi mu gihe cy'imyaka 1994 twitandukanya n'ibikorwa byo gupfobya no guhakana genocide ariko twubaka u Rwanda ruzira amacakubiri ariko u Rwanda rwa bose duhere ku banyarwanda b'amahanga arabavukiye arabagiye bakuru twirinde ikintu cyose gishobora gutuma dutandukana cyangwa se twumva ko tudahuje u Rwanda kandi ari urwacu. Mwakoze cyane mwari kumwe na Andrew Kareba.